Ibi byatangajwe n'ababyeyi baganiriye na Yongo TV ubwo bari baherekeje abana basubiye ku mashuri batubwira ko izi ari zimwe mu mpanuro babahaye ndetse kandi ko zishobora no gufasha abandi banyeshuri basubiye ku mashuri bakazigenderaho kugira ngo bazarusheho kugira umusaruro mwiza. Ikintu cya mbere buriya ni discipline mu bintu byose. Niyo waba uri umuhanga gute, niyo waba ubona 90% ubu wa mbere, ariko without discipline nta kintu biba bimaze. Niho hahandi uzasanga in future umuntu yararangije afite n'ubwenge, ariko kwa ko nta discipline afite ugasanga mu kazi time management yaramunaniye, ajya ku kazi akererewe. Kuza bafite amanota meza bitwaye na neza ku buryo igihembwe cya mbere bagize amanota runaka, none ikindi gihembwe gikurikiyeho bakagira amanota runaka. Uyu mubyeyi akomeza avuga ko ababyeyi bakuriye kujya bavugana n'ibigo mu gihe bohereje abana batujuje ibisabwa n'amashuri, kuko akenshi abanyeshuri bagenda bo bifitiye icyizere yuko byose byakemuwe, kandi nyamara ngo ibi nabyo bigira uruhare mu gutsindwa k'umwana. Ababyeyi kandi nabo bagira byinshi babwira abana babo, akenshi na kenshi bajya nta minerivare barabona, hari igihe bajya ababyeyi bakiri mu bibazo byo gushakisha bakagira communication n'ibigo ku buryo babihanganira iminsi runaka bakazatanga iyo minerivare. Umwana hari igihe agenda abizi cyangwa umwana akagenda yujuje ibyangombwa. Impanuro natanga ni uko nta mwana ugomba kwirara ngo iwacu turakize ngo ababyeyi ntabwo nagenda batampaye minerivare, kuko bijya bibaho kenshi ko umwana aba atagize icyo abuze akabigendera akaba umuswa. Kubana neza na bagenzi babo, gushyira imbaraga mu masomo kugira ngo batsinde, nizo ntego bamwe mu banyeshuri baganira na Yongo TV bashyize imbere. Ntego tujyanye ku ishuri nyine ni ntego y'umunyeshuri uwo ari we wese aba ari ugutsinda, ni ukwiga agatsinda. Ntego dufite ni ugutsinda no kwiga neza no kugaruka no kubana neza n'abo dusanganye. Turi kuganira n'ababyeyi batugira inama, ariko tunaruhuka mu mutwe nyine, tukaba twizeye yuko tuzabikora neza nitugera ku ishuri. Mfite inkoko noroye mu rugo zarororotse nyine, nakoze uko bishoboye kose mbona ubwatsi bwazo, no mu rugo baramfashije nyine, kandi nakuyemo amafaranga nazamfasha ku ishuri nka Jean de Poche. Kavutse Viane ushinzwe ubugenzuzi bw'amashuri mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, yasabye ababyeyi kujya bubahiriza ingengabihe yo gusubiza abana ku mashuri bakaboherereza ku gihe kandi hakiri kare. So turashishikariza ababyeyi rero ko bajya bubahiriza ziriya ngengabihe ku buryo umunsi wa mbere niba twateganyije amamodoka ajya Huye, wenda muri Saudi hose aho tuba twateganyije uko iniga bimeze bazajya bazubahiriza kugira ngo batazatana ibibazo mu minsi ikurikiye. Abanyeshuri bo kenshi usanga tubasunika, ntabwo ari abanyeshuri, abana bato muri rusange baba bumva bakeneye kugumana n'ababyeyi bashyize gute, ariko cyane cyane ni uruhare rw'ababyeyi, kuko umubyeyi nafata umwanzuro ati wowe urajya ku ishuri umwana ntago yabirengaho. Ubwo icya mbere twebwe dushishikariza ababyeyi ko bashaka ibyangombwa by'ishuri hakiri kare, hanyuma bagakurikiza ya ngengabihe twabahaye, hanyuma bakohereza abana ku mashuri hakiri kare. Gahunda yo gusubira ku mashuri ku banyeshuri biga bacumbikirwa muri iki gihembwe, nk'uko yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, ingendo zatangiye kwa gatandatu tariki 15 Mata, zikaba zigomba gusoza kwa kabiri tariki ya 18 Mata uyu mwaka 2023. Ikintu cya mbere buriya ni discipline mu bintu byose. Niyo waba uri umuhanga gute, niyo waba ubona 90% ubu wa mbere, ariko without discipline nta kintu biba bimaze. Niho hahandi uzasanga in future umuntu yararangije afite n'ubwenge, ariko kwa ko nta discipline afite ugasanga mu kazi time management yaramunaniye, ajya ku kazi akererewe. Kuza bafite amanota meza bitwaye na neza ku buryo igihembwe cya mbere bagize amanota runaka, none ikindi gihembwe gikurikiyeho bakagira amanota runaka. Uyu mubyeyi akomeza avuga ko ababyeyi bakuriye kujya bavugana n'ibigo mu gihe bohereje abana batujuje ibisabwa n'amashuri, kuko akenshi abanyeshuri bagenda bo bifitiye icyizere yuko byose byakemuwe, kandi nyamara ngo ibi nabyo bigira uruhare mu gutsindwa k'umwana. Ababyeyi kandi nabo bagira byinshi babwira abana babo, akenshi na kenshi hari igihe bajya nta minerivare barabona, hari igihe bajya ababyeyi bakiri mu bibazo byo gushakisha bakagira communication n'ibigo ku buryo babihanganira iminsi runaka bakazatanga iyo minerivare. Umwana hari igihe agenda abizi cyangwa umwana akagenda yujuje ibyangombwa,
impanuro natanga nuko nta mwana ugomba kwirara ngo iwacu turakize ngo ababyeyi ntago nagenda batamaye minervare ko bijya bibaho kenshi ko umwana abatagize icyabuze akabigendera akaba umuswa kubana neza n'abagenzi babo gushyira imbaraga mu masomo kugira ngo batsinde nizo ntego bamwe mu banyeshuri baganira na Yongwe TV bashyize imbere ntego tujyanye ku ishuri nyine ntego y'umunyeshuri wari we wese abari gutsinda no kwiga gatsinda ntego dufite no gutsinda no kwiga neza no kugaruka no kubana neza n'abo dusanga turi kugana n'abyeyi batugira inama ariko tunaruka mu mutwe nyine tugatwize yuko tuzabikora neza n'itugera ku ishuri mfite inkoko noreye mu rugo zarorotse nyine na koze uko bishoboye kose mbona ubwatsi bwazo no mu rugo baramfashije nyine kandi nakuyemo amafaranga nazamfasha ku ishuri nka Jean de Poche Kavutse Viane ushinzwe ubugenzuzi bw'amashuri mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA yasabye ababyeyi kujya bubahiriza ingengabihe yo gusubiza abana ku mashuri bakaboherereza ku gihe kandi hakiri kare so turashishikariza ababyeyi rero ko bajya bubahiriza ziriya ngengabihe ku buryo umunsi wa mbere niba twateganyije amamodoka ajya Huye wenda muri Saudi hose aho twateganyije kwiniga bimeze bazajya bazubahiriza kugira ngo batazatana ibibazo mu minsi ikurikira abanyeshuri bo kenshi usanga tubasunika nagara abanyeshuri abana bato muri rusange babumva bakeneye kugumana n'ababyeyi bashyize gute ariko cyane cyane ni uruhare rw'ababyeyi kuko umubyeyi nafata umwanzuro ati wowe urajya ku ishuri umwana ntago yabirengaho ubwo icyambere twebwe dushishikariza ababyeyi ko bashaka ibyangombwa by'ishuri hakiri kare hanyuma bagakurikiza yangengabihe twabahaye hanyuma bakohereza abana ku mashuri hakiri kare gahunda yo gusubira ku mashuri ku banyeshuri biga bacumbikirwa muri iki gihembwe nk'uko yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA ingendo zatangiye kwa gatandatu tariki 15 Mata zikaba zigomba gusoza kwa kabiri tariki 18 Mata uyu mwaka 2023 ikintu cya mbere buriya ni discipline mu bintu byose niyo waba uri umuhanga gute niyo waba ubona 90% ubu wa mbere ariko without discipline nta kintu biba bimaze niho hahandi uzasanga in future umuntu yararangije afite n'ubwenge ariko kwa ko nta discipline afite ugasanga mu kazi time management yaramunaniye ajya kukaza kererewe kuza bafite amanota meza bitwaye na neza ku buryo igihembwe cya mbere bagize amanota runaka none ikindi gihembwe gikurikiyeho bakagira amanota runaka uyu mubyeyi akomeza avuga ko ababyeyi bakuriye kujya bavugana n'ibigo mu gihe bohereje abana batujuje ibisabwa n'amashuri kuko akenshi abanyeshuri bagenda bo bifitiye icyizere yuko byose byakemuwe kandi nyamara ngo ibi nabyo bigira uruhare mu gutsindwa k'umwana ababyeyi kandi nabo bagira byinshi babwira abana babo akenshi na kenshi bajya na minervare barabona hari igihe bajya ababyeyi bakiri mu bibazo byo gushakisha bakagira communication n'ibigo uburyo babihanganira iminsi runaka bakazatanga iyo minervare umwana hari igihe agenda abizi cyangwa umwana akagenda yujuje ibyangombwa impanuro natanga ni uko nta mwana ugomba kwirara ngo iwacu turakize ngo ababyeyi ntago nagenda batamaye minervare kuko bijya bibaho kenshi ko umwana abatagize icyabuze akabigendera akaba umuswa kubana neza n'abagenzi babo gushyira imbaraga mu masomo kugira ngo batsinde nizo ntego bamwe mu banyeshuri baganira na Yongwe TV bashyize imbere ntego tujyanye ku ishuri nyine ntego y'umunyeshuri wari we wese abari gutsinda no kwiga gatsinda ntego dufite no gutsinda no kwiga neza no kugaruka no kubana neza n'abo dusanga turi kugana n'ababyeyi batugira inama ariko tunaruka mu mutwe nyine tugatwize yuko tuzabikora neza n'itugera ku ishuri mfite inkoko noreye mu rugo zarorotse nyine na koze uko bishoboye kose mbona ubwatsi bwazo no mu rugo baramfashije nyine kandi nakuyemo amafaranga nazamfasha ku ishuri nka Jean de Poche Kavutse Viane ushinzwe ubugenzuzi bw'amashuri mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA yasabye ababyeyi kujya bubahiriza ingengabihe yo gusubiza abana ku mashuri bakaboherereza ku gihe kandi hakiri kare so turashishikariza ababyeyi rero ko bajya bubahiriza ziriya ngengabihe ku buryo umunsi wa mbere niba twateganyije amamodoka ajya Huye wenda muri Saudi hose aho twateganyije kwiniga bimeze bazajya bazubahiriza kugira ngo batazatana ibibazo mu minsi ikurikira abanyeshuri bo kenshi usanga tubasunika nagara abanyeshuri abana bato muri rusange
babumva bakeneye kugumana n'ababyeyi bashize gute ariko cyane cyane ni uruhare rw'ababyeyi kuko umubyeyi nafata umwanzuro ati wowe urajya ku ishuri umwana ntago yabirengaho ubwo icyambere twebwe dushishikariza ababyeyi ko bashaka ibyangombwa by'ishuri hakiri kare hanyuma bagakurikiza yangengabihe twabahaye hanyuma bakohereza abana ku mashuri hakiri kare. Gahunda yo gusubira ku mashuri ku banyeshuri biga bacumbikirwa muri iki gihembwe nk'uko yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, ingendo zatangiye kwa gatandatu tariki 15 Mata zikaba zigomba gusoza kwa kabiri tariki 18 Mata uyu mwaka 2023. Ikintu cya mbere buriya ni discipline mu bintu byose. Niyo waba uri umuhanga gute, niyo waba ubona 90% ubu wa mbere, ariko without discipline nta kintu biba bimaze. Niho hahandi uzasanga in future umuntu yararangije afite n'ubwenge, ariko kwa ko nta discipline afite ugasanga mu kazi time management yaramunaniye ajya kukaza kererewe. Kuza bafite amanota meza bitwaye na neza ku buryo igihembwe cya mbere bagize amanota runaka, none ikindi gihembwe gikurikiyeho bakagira amanota runaka. Uyu mubyeyi akomeza avuga ko ababyeyi bakuriye kujya bavugana n'ibigo mu gihe bohereje abana batujuje ibisabwa n'amashuri, kuko akenshi abanyeshuri bagenda bo bifitiye icyizere yuko byose byakemuwe, kandi nyamara ngo ibi nabyo bigira uruhare mu gutsindwa k'umwana. Ababyeyi kandi nabo bagira byinshi babwira abana babo, akenshi na kenshi bajyayo nta minerivare barabona, hari igihe bajyayo ababyeyi bakiri mu bibazo byo gushakisha bakagira communication n'ibigo n'uburyo babihanganira iminsi runaka bakazatanga iyo minerivare. Umwana ari igihe agenda abizi cyangwa umwana akagenda yujuje ibyangombwa. Impanuro natanga ni uko nta mwana ugomba kwirara ngo iwacu turakize ngo ababyeyi ntabwo nagenda batamaye minerivare, kuko bijya bibaho kenshi ko umwana aba atagize icyo abuze akabigendera akaba umuswa. Kubana neza na bagenzi babo, gushyira imbaraga mu masomo kugira ngo batsinde, nizo ntego bamwe mu banyeshuri baganira na Yongwe TV bashyize imbere. Ntego tujyanye ku ishuri nyine ni ntego y'umunyeshuri uwo ari we wese aba ari ugutsinda no kwiga agatsinda. Ntego dufite ni ugutsinda no kwiga neza no kugaruka no kubana neza n'abo dusanganye. Turi kuganira n'ababyeyi batugira inama, ariko tunaruhuka mu mutwe nyine tukaba twizeye yuko tuzabikora neza nitugera ku ishuri. Mfite inkoko noroye mu rugo zarorotse nyine, nakoze uko bishoboye kose mbona ubwatsi bwazo, no mu rugo baramfashije nyine kandi nakuyemo amafaranga nazamfasha ku ishuri nka Jean de Poche. Kavutse Viane ushinzwe ubugenzuzi bw'amashuri mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, yasabye ababyeyi kujya bubahiriza ingengabihe yo gusubiza abana ku mashuri bakaboherereza ku gihe kandi hakiri kare. So turashishikariza ababyeyi rero ko bajya bubahiriza ziriya ngengabihe ku buryo umunsi wa mbere niba twateganyije amamodoka ajya Huye, wenda muri Saudi hose aho tuba twateganyije ko iniga bimeze bazajya bazubahiriza kugira ngo batazatana ibibazo mu minsi ikurikiye. Abanyeshuri bo kenshi usanga tubasunika, ntabwo ari abanyeshuri, abana bato muri rusange babumva bakeneye kugumana n'ababyeyi bashyize gute, ariko cyane cyane ni uruhare rw'ababyeyi kuko umubyeyi nafata umwanzuro ati wowe urajya ku ishuri umwana ntago yabirengaho. Ubwo icyambere twebwe dushishikariza ababyeyi ko bashaka ibyangombwa by'ishuri hakiri kare hanyuma bagakurikiza yangengabihe twabahaye hanyuma bakohereza abana ku mashuri hakiri kare. Gahunda yo gusubira ku mashuri ku banyeshuri biga bacumbikirwa muri iki gihembwe nk'uko yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, ingendo zatangiye kwa gatandatu tariki 15 Mata zikaba zigomba gusoza kwa kabiri tariki 18 Mata uyu mwaka 2023. Ikintu cya mbere buriya ni discipline mu bintu byose. Niyo waba uri umuhanga gute, niyo waba ubona 90% ubu wa mbere, ariko without discipline nta kintu biba bimaze. Niho hahandi uzasanga in future umuntu yararangije afite n'ubwenge, ariko kwa ko nta discipline afite ugasanga mu kazi time management yaramunaniye ajya kukaza kererewe. Kuza bafite amanota meza bitwaye na neza ku buryo igihembwe cya mbere bagize amanota runaka, none ikindi gihembwe gikurikiyeho bakagira amanota runaka. Uyu mubyeyi akomeza avuga ko ababyeyi bakuriye kujya bavugana n'ibigo mu gihe bohereje abana batujuje ibisabwa n'amashuri, kuko akenshi abanyeshuri bagenda bo bifitiye icyizere yuko byose byakemuwe, kandi nyamara ngo ibi nabyo bigira uruhare mu gutsindwa k'umwana. Ababyeyi kandi nabo bagira byinshi
babwira abana babo akenshi na kenshi arije bajya na minerivare barabona arije bajya ababyeyi bakiri mu bibazo byo gushakisha bakagira communication n'ibigo n'uryo babihanganira imisi runaka bakazatanga iyo minerivare umwana arije agenda bizi cyangwa umwana akagenda yujuje ibyangombwa impanuro natanga nuko nta mwana ugomba kwirara ngo iwacu turakize ngo ababyeyi ntago nagenda batamaye minerivare ko bijya bibaho kenshi ko umwana abatagize icyo abuze akabigendera akaba umuswa kubana neza n'abagenzi babo gushyira imbaraga mu masomo kugira ngo batsinde nizo ntego bamwe mu banyeshuri baganira na Yongwe TV bashyize imbere ntego tujyanye ku ishuri nyine ntego y'umunyeshuri wari we wese abari ugutsinda no kwiga gatsinda ntego dufite no gutsinda no kwiga neza no kugaruka no kubana neza n'abo dusanga turi kuganira n'ababyeyi batugira inama ariko tunaruka mu mutwe nyine twatwize yuko tuzabikora neza nitugera ku ishuri mfite inkoko noreye mu rugo zarorotse nyine nakoze uko bishoboye kose mbona ubwatsi bwazo no mu rugo baramfashije nyine kandi nakuyemo amafaranga nazamfasha ku ishuri nka Jean de Poche Kavutse Viane ushinzwe ubugenzuzi bw'amashuri mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA yasabye ababyeyi kujya bubahiriza ingengabihe yo gusubiza abana ku mashuri bakaboherereza ku gihe kandi hakiri kare so turashishikariza ababyeyi rero ko bajya bubahiriza ziriya ngengabihe ku buryo umunsi wa mbere niba twateganyije amamodoka ajya Huye wenda muri Saudi hose aho twateganyije kwiniga bimeze bazajya bazubahiriza kugira ngo batazatana ibibazo mu minsi ikurikiye abanyeshuri bo kenshi usanga tubasunika ntago ari abanyeshuri abana bato muri rusange babumva bakeneye kugumana n'ababyeyi bashyize gute ariko cyane cyane ni uruhare rw'ababyeyi kuko umubyeyi nafata umwanzuro ati wowe urajya ku ishuri umwana ntago yabirengaho ubwo icya mbere twebwe dushishikariza ababyeyi ko bashaka ibyangombwa by'ishuri hakiri kare hanyuma bagakurikiza ya ngengabihe twabahaye hanyuma bakohereza abana ku mashuri hakiri kare gahunda yo gusubira ku mashuri ku banyeshuri biga bacumbikirwa muri iki gihembwe nk'uko yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA ingendo zatangiye kwa gatandatu tariki 15 Mata zikaba zigomba gusoza kwa kabiri tariki 18 Mata uyu mwaka 2023 ikintu cya mbere buriya ni discipline mu bintu byose niyo waba uri umuhanga gute niyo waba ubona 90% ubu wa mbere ariko without discipline nta kintu biba bimaze niho hahandi uzasanga in future umuntu yararangije afite n'ubwenge ariko kwa ko nta discipline afite ugasanga mu kazi time management yaramunaniye ajya ku kazi akererewe kuza bafite amanota meza bitwaye na neza ku buryo igihembwe cya mbere bagize amanota runaka none ikindi gihembwe gikurikiyeho bakagira amanota runaka uyu mubyeyi akomeza avuga ko ababyeyi bakuriye kujya bavugana n'ibigo mu gihe bohereje abana batujuje ibisabwa n'amashuri kuko akenshi abanyeshuri bagenda bo bifitiye icyizere yuko byose byakemuwe kandi nyamara ngo ibi nabyo bigira uruhare mu gutsindwa k'umwana ababyeyi kandi nabo bagira byinshi babwira abana babo akenshi na kenshi arije bajya na minerivare barabona arije bajya ababyeyi bakiri mu bibazo byo gushakisha bakagira communication n'ibigo n'uryo babihanganira imisi runaka bakazatanga iyo minerivare umwana arije agenda bizi cyangwa umwana akagenda yujuje ibyangombwa impanuro natanga nuko nta mwana ugomba kwirara ngo iwacu turakize ngo ababyeyi ntago nagenda batamaye minerivare ko bijya bibaho kenshi ko umwana abatagize icyo abuze akabigendera akaba umuswa kubana neza n'abagenzi babo gushyira imbaraga mu masomo kugira ngo batsinde nizo ntego bamwe mu banyeshuri baganira na Yongwe TV bashyize imbere ntego tujyanye ku ishuri nyine ntego y'umunyeshuri wari we wese abari ugutsinda no kwiga gatsinda ntego dufite no gutsinda no kwiga neza no kugaruka no kubana neza n'abo dusanga turi kuganira n'ababyeyi batugira inama ariko tunaruka mu mutwe nyine twatwize yuko tuzabikora neza nitugera ku ishuri mfite inkoko noreye mu rugo zarorotse nyine nakoze uko bishoboye kose mbona ubwatsi bwazo no mu rugo baramfashije nyine kandi nakuyemo amafaranga nazamfasha ku ishuri nka Jean de Poche Kavutse Viane ushinzwe ubugenzuzi bw'amashuri mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA yasabye ababyeyi kujya bubahiriza ingengabihe yo gusubiza abana ku mashuri bakaboherereza ku gihe kandi hakiri kare so turashishikariza ababyeyi rero ko bajya bubahiriza ziriya ngengabihe
ku buryo umunsi wa mbere niwe twateganyije amamodoka ajya Huye wenda muri Saudi hose aho twateganyije kwiniga bimeze bazajya bazubahiriza kugira ngo batazatana ibibazo mu minsi ikurikira abanyeshuri bo kenshi usanga tubasunika nagara abanyeshuri abana bato muri rusange babumva bakeneye kugumana n'ababyeyi bashyize gute ariko cyane cyane ni uruhare rw'ababyeyi kuko umubyeyi nafata umwanzuro ati wowe urajya ku ishuri umwana ntago yabirengaho ubwo icyambere twebwe dushishikariza ababyeyi ko bashaka ibyangombwa by'ishuri hakiri kare hanyuma bagakurikiza yangengabihe twabahaye hanyuma bakohereza abana ku mashuri hakiri kare gahunda yo gusubira ku mashuri ku banyeshuri biga bacumbikirwa muri iki gihembwe nk'uko yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA ingendo zatangiye kwa gatandatu tariki 15 Mata zikaba zigomba gusoza kwa kabiri tariki 18 Mata uyu mwaka 2023 Alani Nkotanyigashiramanga kuri Yongo TV i Kigali.